bajya muvuga nabi ibyo birahari cyane bajya mutega abakobwa batangiye kumusaba imbabazi nibwo wabonye ko bahemutse yagavuga ko ngo yahaye miliyoni imwe uwitwa Keninsoro Keninsoro karayemera ubwo nabwo nyine yicare azi neza ko ibyo birego cyangwa se iyo case itararangira hanyuma uwitwa Bruce arakubwira ngo bamuhaye nka odinga yifuza amafaranga umusore ajya kuyavunisha aramuhereza yago nabonye bamwe benshi batangiye kumusaba imbabazi batangiye kumusaba imbabazi nibwo wabonye ko bahemutse natangiye mbabwira uburyo ibyamamare nyine bivugaho byinshi ariko ibyo byinshi ntagaruka aba ari ukuri nubwo bimwe na bimwe aba ari ukuri sitori za platini zavuzwe zari nyinshi ariko yarazakiriye sitori zavuze kuri butera zari nyinshi ariko nawe yarazakiriye sitori zavuzwe kuri indi nande bose bagira bakazakira hari ukwiyakira ariko ntabwo bishobora buri wese ushobora kwiyakira ariko igihe kikazagera nawe ugaturi kukavuga ibintu byose byakubayeho ntabwo yari imaranye imyaka ine abivuze biba binini ndetse nawe ubwe yemera ko muri atake yakoze niko abyita ngo gushaka kwihorera yakuriyemo amakosa menshi kandi nawe ubwarabyemera ndetse n'ubushize yasaba imbabazi mu biganiro yagiranye n'abagabo barimo chato castar safaragaba n'umwe mu nshuti za yago cyane yemeye ko yakoze amakosa muri kwa gushaka kwirwanaho kandi birumvikana nk'umusore ashobora gukora ikosa akaba yakirwanaho agakora amakosa cyangwa se akisanga yarengereye iwe y'umuntu yarakaye iyo ubona afite ibibazo atari gutekereza neza yumva ko hari abantu bamwanze bakumva ko abantu bose bamwanze ashobora kuvuga ijambo ritari ryiza ritamuvuye ku mutima akarivugishwa n'ako kababaro cyangwa se kubera ko ari kuvuga ibintu nyine ahubwo atateguye akisanga rero yaguye mu cyobo cyangwa se yakoreshejwe amahano nayo n'ubwo burakari yari afite cyangwa se ikibazo yari afite bikacanye avuze amagambo atari meza yaga bisaba imbabazi yaba yakomerekeje basaba imbabazi gusa n'ubwo yagiye nawe ribari by'imivugaho kandi ikirimo gukusanya birimo n'ibirego yakurikiranwagaho nk'uko Dr. Mlangira Beauty yabivuzeho mu minsi yashize twabivugira ngo mwarabyumvise cyane ubwo nabwo nyine yicare azi neza ko ibyo birego cyangwa se iyo case itararangira yakoze bisaba imbabazi ariko ibyo uri birimo kusanya ntabwo bisaba imbabazi gusa irabikwereka twakoze ikosa iri n'iri ukicara ukaganirizwa byaba ngombwa guhanwa cyangwa se ibihanwa ukabihanirwa irabikurikirana ikabishyikiriza inzego zibishinzwe cyane ko bagenza icyaha bakabishyikiriza ubutabera bakareba ko byakurikiranwa cyane ubwo rero nyine abasenga musengera uruganda musengera abasitari banyu mukunda ntabwo byoroshye ntabwo borohewe bafitiye igikomere bagendana kitari umurwa sinzi ko kizomurwa gute ngiye nzira mbibonamo cyakomurwa apotre babasengere cyane rutayise niba ari bugaruka akabasengera simbizi kumva bakeneye ibiganiro bibomora imitima bibomora ibibazo bafite kandi benshi barabifitanye cyane bagiye bahura na byinshi ushobora gukenera umuntu serivisi runaka ntayiguhe ukamufata nk'ahakwanze cyangwa se abikoreshejwe n'urwango kandi atari urwango ari uko nyine ashobora kwikwima kubera ko utayikwiye yagavuga ko ngo yahaye miliyoni imwe uwitwa Keninsoro Keninsoro ariko arayemera yemera ko ayo mafaranga yayaboneka n'ayarya rwose yarayariye ariko ngo ntabwo yari azi ko yamuhaye nyine ngo bibaze agira ikintu bakorera yamuhaye nyine nk'umuntu yavuze ko ari ukumushimira ariyo mpamvu yemeye amafaranga yivuze ko mu minsi yashize bwo ari muri bitaramo mu karere ka Gicumbi bya iwacu na muzika bizakomeza Nyagatare mu cyumweru gitaha ariko muri weekend ikurikiyeho nibwo bizakomeza tariki 14 Nyagatare kuri stade ya kaminuza ya Nyagatare bizakomereza Keninsoro yavuze ko amafaranga yakiriye rwose yarayariye amafaranga yarayariye ariko nyine yahiriye hasi ko ngo umuntu yamuhaye nko kumubresinga yakareka tivuge gutyo nk'ishimwe amuhaye hanyuma uwitwa Bruce arakubwira ngo bamuhaye nka odinga yifuza amafaranga umusore ajya kuyavunisha aramuhereza ariko ngo ntabwo arazi ko nawe ngo yamutenguha urumva ibibazo yagiye ahura nabyo niba abona yizeye ko ari bubone inshuti ze ariko birangira zimutengushye atabonye ibyo yazifuzagaho bituma nawe bimutera icyo kibazo yagize cyangwa se abona ko bamwanze hari n'abajya bamuvuga nabi ibyo birahari cyane abajya bamutega abakobwa mwarabibonye n'abakobwa bagiye babyemera ko bishyuye kugira ngo bakunde bashyira hanze amashusho ya yago
mwese mwagiye mubyumva cyane so harimo ibintu byinshi cyane kandi bikeneye kuba byakemurwa no kwa bimeze cyane nago byoroshye mu Rwanda basenga musenge ba portrait dufite musengire Rwanda musengire urubyiruko ruri muri industry showbiz nago byoroshye cyane iyo nese none nabandi bagiye batandukanye n'uyu ari gukora n'abahanzi bakiri bato bibutse ko nubitwa andi bumuntu avuze ko ngwerekije munsi mu nshingano nshya atigeze atangaza arizo afite album nshya arimo gutegura izumvikana ibikoro cyangwa icyicurangisho cy'umuziki gakondo vuba hangana amaze kuyibona ubona ko gakondo irimo iraza mwabonye Ivan Blavan album yadusigiye yitwa twaje hari n'izindi ndirimbo zizasohoka mu isi iri imbere afite igitaramo mu isi iri imbere azakora nacyo nazo zari ziriho nyine umudiho cyangwa se wumva ko biri mu mudiho wa gakondo ibi nabyo byo masamba yishimira yagezeho cyangwa se yakoze muri imyaka 30 ubwo mu gice cya kane ari kujya kuri igitaramo cyiwe igice cya kane nicyo yaririmbyemo izo ndirimbo zo z'urukundo aririmba indirimbo indirimbo yitwa wirira yaya n'indirimbo yaririmbye indirimbo ifite amateka nawe nabwiye uburyo yaje n'uburyo yikoze indirimbo yaririmba yaririmbiraga umukobwa bakundanaga ari i Burundi n'umuhundikazi bakundanaga amaze kuyiririmba amubwiye ati wirira ndagiye nza ariko nzagaruka tugende nibwo yari agiye ku rugamba rwo kubora igihugu amubwiye ati nzagaruka ariko igitangaje ngo yasanze umukobwa amaze kubyara kane abantu barahuye na byinshi bro basamba rero ubwo nari ndi baririmbye aho ngaho ndetse yerekana umukobwa uko mwaze mumubona abakobwa babiri rero bazanye kuri ku rubyiniro gusa wa kabiri ntabwo umuzi mu muziki ariko ngo akaba umuririmbyi mwiza wa gospel cyane ariko ngo yari afite ubwoba bwo kujya kuri stage ku mashusho yari afite ubwoba bwinshi cyane hanyuma akaza n'uwitwa Ikirezi urimo kubona we naririmbye muri iki gitaramo ayaberekana ndetse ahabwa ni yahawe icumu n'ingabo ndetse ahabwa n'ifoto iriho aramukanya na Perezida Kagame ni ifoto ngo yafashwe 2017 hanyuma ariho ni ifoto ya se ndavuga se ni Natanaze ngo ni se w'amasamba ndetse n'amasamba ubwe abantu bayibonye mwarayibonye cyane ubu ngubu rero nyuma y'icyo gitaramo mwamubonye muri The Silver Gala basamba yari ahari mwabonye ari kumwe na Simbi Modo agiye mu gitaramo nyine ahuriramo n'ibintu atakiriye neza ariko abonye ko yahuye na Masamba ndetse baraganira abivugiye ahangaha ndababwira ati Masamba si wo wabakiriye ntabwo ari wo wabakiriye nabi ahubwo bakoranye na Masamba ari wo bamwakiriye nabi Masamba ariko yagiye akoze ikintu cyiza ajya guhura na Simbi Modo ndetse n'umuryango we cyane ko ari inshuti ye cyane ko akundura umuziki we baraganya abona ko bari bishimanye ntabwo ikibazo ari Masamba ikibazo n'abakoranye nawe bakiriye nabi Simba imodoka bigarutse nk'aho mu kiganiro twabwiye uburyo ngo aguze tike 12 ziri VIP yahagiye bakamubwira ati ntushake wicara ubundi cyangwa uhita utaha ariko kubera urukundo akunda umuziki wa Masamba byarangiye baba ahagumye birangira ubuyobozi bwa BK Arena muri ya isi bimoda afitemo hariya muri arena yemerewe kujya mu birabyo mbonamo na hejuru ibiruko yajya mu afitemo igihe kinini cyane baramwakiriye ariho bamugira ndetse n'abo bantu 12 bari kumwe igitaramo nagikurikira kirarangira nyuma nyine yahuye na Masamba ubona ko ibyo ari bimeze neza cyane so Masamba agiye kwerekeza muri Canada n'afite igitaramo mu minsi iri imbere mu mijyi ibiri hariya muri Canada ndetse azava i Kigali ku munsi w'ejo nibwo azava i Kigali Masamba niyo makuru mfite hanyuma ibitaramo azakorera Edmonton kizaba ku itariki 14 azahuriramo na Alpha Rwirangira uyu nawe yamaze kureka umuziki usanzwe iyi sekira yanyu amatiku yanyu ibyo guterana amagambo yabishyize ku ruhande nawe asanga uwitwa Medi urabwira ati noneho ngo nifitiye amashimwe ati ibindi byose birimo murazana ibyo ndimo mubiretse yego natwaye tasika all star byose narabitwaye ariko nkeneye ibindi bintu bimereza amahoro n'umutuzo muri njye rero izo ndirimbo asigaye yiberamo ndavuga Alpha Rwirangira cyane ko afite ibitaramo bibiri muri Canada birimo ni amashimwe concert nibuka neza ngo bari Canada mudukurikire ndazi ko muhari ngo mubitegura abahanzi bombi hanyuma Alpha n'abafanze gufata umwanzuro ubwo nyine azabahereza ubutumwa bwiza buvuye ku Mana binyuze mu ndirimbo nyuma ya Medi yamaze gusanga uruganda nyine ntagine yisho bizi yanyu irimo ibibazo byinshi Medi twabivugiye ahangaha uburyo atishimira uburyo nyine ngo ngo abantu ntabwo bumva ko abantu umuntu aba afite
Umuntu muraza kumwereka ko umukunze mukarira. Ati mukarira cyane ariko ntago baba mukunze. Ngo hari icyo mutumva buriya ngo unashobora kuba babaye ariko ntimubimenye. Inkora mutima zambiri ndazisuje cyane. Uyu amaze kubona ko muri gospel ho hari umutuzo. Hariho hajya akaruhuka. Apana kuba yaza bakamuvuga muti hajya medu bavuze ngo yakoze iki. Kuzi ngo gende cyebe. Aha. Ngo medu yakuye iminyinya kubera ibi nibi nibi. Ayo se namagambo agiye avuga aravuga ati bundi ibintu ndimo nibiki. Yego nkunda kuririmba nago nika kuririmba. Kandi na mbere hose yarakijijwe ariko aravuga ati ibinyo bimayaga amahoro ariko nago ibyo byonyine bizaguha amahoro reka nkubwire Medi nago ibyo bizaguha amahoro nambonye mubona uburyo basigaye bamwiyenzaho ngo none yahuye n'umukobwa runaka ngo mbonye nkabonye umwisi ashize avuga ngo yahuye umukunzi tucumidiya nuko zikora icyo babonye baracivuga shore kundi foto bafatanye n'umukobwa runaka nkavuga ati aha uyu ni umukunzi wa runaka kandi atari ibyo nkeneye kugira attention cyangwa se nyine gukurura abantu ibyo ni content nyine niko babantu babigenza usigaye bikora cyane kuri izo mbuga ibyo byitayeho cyane ni wanasara muzajye mwareka bivugire mu minsi iri imbere Medi arabatamo album nkuko abivuze mu minsi yashize muzamubona ko bizabimeze ubwo nabikomoje kuri Alpha Rwirangira agiye kuri gitaramo ya Masamba ubwo bari za Canada bari hafi aho ngaho bari Toronto nabonye muzitabiri ibitaramo ubundi nabo babahereza imigisha cyangwa se babahereje amashimwe mu gitaramo cya Alpha Rwirangira cyitwa bagiye ni mutaramo ya nabo cyane ubona ko ibintu bimeze neza cyane abahanzi bacu bameze neza basigaye bakora tuwa hirya no hino ku isi Mr. Chiza Davis yavuye Burayi Kenny Sol yavuye Canada Igor Mabano yari Nigeria Bruce Melody agiye kujya Canada mu minsi iri imbere gusa amatariki yavuze yari yasubitse dore ko afite ibitaramo nyine mu gukora muri iki gihugu cy'u Rwanda ibindi azabikora nyuma zo muri tours bafite hariya muri Canada hanyuma sinakubwira kuri Melody nuko ari kuri album ya DJ Neptune The Greatness album ni bwiza asohoka iyi album yamaze gusohoka yamaze isosa mu minsi yashize indirimbo ariyo yari ihuriyemo na Bayani na uzemvu na urambwira bati indirimbo iramutse yitaweho yaba hit ariko izo nshingano ntabwo ari iza Melody ni iza DJ Neptune ntabwo ari iza Melody ntabwo uzajya kwita ariko nawe yashyiraho yake cyane kuri indirimbo yaba nziza cyane we na Bayani indirimbo barayikoze ni audio yamaze gusohoka kuri iyo album ya DJ Neptune hanyuma ni album iriho abantu batandukanye barimo Luga n'abandi bagiye batandukanye hariho na Emanuela did you know that Emanuela ari kuri album one hariho na Joe Boy izindi marabumu zimeze neza cyane muri Nigeria Nigeria isigaye hanze amaso i Kigali dore ko n'ikipe y'igihugu yabiri i Kigali hanyuma mubwire ko na yagona yakoranye indirimbo n'umwe mu bacuranzi beza ba gitari hariya muri Nigeria bakoranye indirimbo kuri albumu ye nshya ubona ko umuziki w'u Rwanda umeze fresh ahubwo iki ni kibura harabura iki ngo tushining nk'abandi niba DJ Neptune aza akavuga ati nkeneye Melody nkeneye Kenny so tugakora indirimbo hanyuma umucuranzi mwiza ntabwo umucuranzi aza gukora indirimbo nawe atakwizeye okay umuhanzi ushobora kumugigira ukamwishyura ngo akore indirimbo ariko umucuranzi ntabwo wamubeshye kuko abari umucuranzi wahuye n'indirimbo nyinshi izo n'indirimbo yahuye nazo ashobora kuzicuranga abazi neza uko gutwara abazi neza umuhanzi uzi kuririmba neza n'uyu nguyu so uyu mucuranzi nawe agize gutya ahura na Yago bakorana indirimbo mbaje ndeba amazina yayo ubwo nyine aba big energy mbasuhuze cyane ubwo nyine mu n'indirimbo mwishake muyumve cyane kuri imwe mu ndirimbo nziza ushobora kumva muri iki gihe ubona nakubwiye agire mu ndirimbo ashaziye hari nubwo amaze iminsi mike abahaye yitwa nzaririmba igitangaza yamaze no gusohoka ariko menya ko yagari kuri album y'umusore wa hano muri Nigeria yitwa Belinda album
album bayise Beyond the Guitarist. Sawa ni nimwe muri stories ugomba kumenya umuziki wacu urimo urakura ariko ubona ko banyine babimenye baje kuhanga amaso cyane ari ushije nabwira uburyo producer Phantom uyu nguyu ayo makora indirimbo nabwiza mu isirimbo izasohoka ari ku album ya Freak izasohoka mu isirimbo imbere inge kubwira ko mu Rwanda afite umuziki mwiza uyu nguyu yaraje Kigali ariko aracyahari hanze kugenda umusaza umuhungu yararyohewe na Kigali kanda kigera buryo nawe yarahagumye aracyahari cyane nibwo umunyamuziki wa kumugana akagufasha ku ndirimbo nziza afite cyangwa cyagukurira bibutswe kuranye yakuriye indirimbo Fireboy DMA na Chris Brown bayise Diana ni yo ndirimbo nziza kwa dukurikiranaza kwibashyira mu nyuma y'ikiganiro izi mu ndirimbo yakoze zabaye nziza so nari Kigali nawe yarahagumye nabwiye uburyo hari ndirimbo muri Nigeria irimo gukorana na Kivumbi King umwe mu basore bakorana uri muri Urebo buri kodrebo yageze Kigali nawe yanze guta asigaye afite n'umukunzi muzi witwa Usana Selaula muzi nka Nikuze muri City Made so uyu mukobwa nawe rero yahuye n'umutipo muri Nigeria ni umuhanzi afite Urebo bakorana Urebo ni umukorana na Kivumbi King umusore yagumye Kigali yabonye umukobwa mwiza nka Laula asigaye na hostinga cyane abajya mu bitaro cyangwa se basohoka muri za weekend mujya mumubona so rero nawe yarahageze nawe yanze gutaha ntibatunguye mubonye abakinnyi ba Nigeria basigaye Kigali ahubwo bafose inyo babikurikirane neza byanze bikunze intara wari usigara i Kigali mbese upfa ikoze uri i Kigali ejo bazakira n'abavuye ku isaha ya saa cyenda nawe mbona abakinnyi baba witwa Jihad avuga ko biteguye neza cyane agasaba abanyarwanda kubashyigikira ku munsi w'ejo unyarukireyo gusa amatike ya miliyoni yashize niba wari ufite gahunda ndabwira abakire tuziranye ngo ushaka itike za miliyoni zashize bizatikanye inzu kujya muri ama skybox yari muri the new Amahoro stadium cyangwa se the home of Mavubi iriya stadium y'Amavubi ntago ari iyareyo ntago ari iy'agasoje ntago ari iy'APR the home of Mavubi gusa ariko nyine Mavubi harimo ayo makipe yose mvuze niyo mpamvu nyuma y'uko Amavubi avuyemo iyitwa Gasogi United izaba imeze neza hariya izaba yakira Rayon Sports niyo kipe yamirye kwakira mu match ya shampiyona siyora yes habereyemo umukino wa APR na Police yari match yihariye yari Super Cup nyinshi ibintu nk'ibyo ngibyo indi match yabereyemo yari yapi yashyira azamu iyo ntabwo iriya shampiyona Gasogi rero igiye gukora amateka ubona ko imeze neza cyane kuri KNC tubwire ngo felicitasiyo navuze mbona hari challenge yakoze arimo kubyina ngo nyine abereka nyine uriya KNC manu ategura cyane twarahombye kumubura muri uyu muziki buriya